ikaze muri Kigali Epotech mu muryango w'ikoranabuhanga. iPhone yawe ifite ikibazo mu mikorere yayo, ikirahure cyayo cyaramenetse, ishiramo muriro vuba, ikunda kwizimya bya hato na hato, yaguye mu mazi nyumira sinzira. Ifite ibibazo bijyanye n'ububiko cyangwa iCloud yayo. Ibi byose n'ibindi bibazo bigirwa na za telefone nibyo byatumye mu Rwanda havuka ikigo cy'abahanga mu guhangana nabyo. Gusa muri Kigali Epotech bo bafite umwihariko wo gukanikiza mu bwoko bwa iPhone zonyine. Ugeze mu mugi haruguru yo ku musigita w'imihanda ihurira munsi yo kwa Makuza, ureba mu cyerekezo cyo kuri Beka, uhabona icyapa cyanditseho ngo Only iPhone Repair. Wanabahamagara kuri 0 7 8 21 14. Kigali Epotech, intangarugero mu gukanika iPhone. Jewe Major General Bayingana Emmanuel, ndahiriye Rwanda ku mugaragaro. Ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda. Jackson Semahoro niko nitwa. Nubona nukuvugije induru akamu uzamutwaze bugoro kuzabuzi yuko namara kukubona azakomenya azakwakira. Uyu mugabo ni umusirikare by'igihe kirekire uzibihagije ku kitwe igisirikare n'urugamba rwabo rwo ku butaka yiwe no mu kirere. Asobanura neza amateka y'urugamba rw'inkotanyi rwo kubohora igihugu, akabivuga ashize amanga nk'uwaruhibiriye ndetse rwose warukiri na muto, bivuze ko abyibuka neza nk'aho byaraye bibaye. Benshi bishimira kumutega amatwi cyane ko ijoro nyine riba ribaruwo riraye. Ni Emmanuel Bayingana, umugabo w'inkotanyi cyane umaze imyaka irenga 30 yitwa umusirikare. Wabihakana yabaza abo batangiranye urugamba mu myaka 1990 cyangwa akana mama kajisho ku rutugu rwe. Nureba neza urabonaho inyenyeri ebyiri, urugamba ikirangantego ndetse yewe n'inkote ebyiri zisubekiranye, bisobanuye ko uyu mugabo afite ipeti rya General Major. Mugabo z'u Rwanda RDF. Iri ni ipeti rya gatatu mu mapeti 16 aba mu gisirikare cy'u Rwanda. Abamurusha ipeti ni babiri bonyine, abo ni leto na generali ndetse we na generali wuzuye, nta bandi bamurusha ipeti. Nkaba naragize umugisha wo kugira wo kujya mu rugamba kubona igihugu cyacu cy'u Rwanda nkiri mutoya. Emmanuel Bayingana mu busore bwe yanze kwambara Gucci cyangwa Givenchy na za congo z'Intaliyani. Ntiyabitekerezaho kabiri, atera umugongo ibyamushimishaga byose mu busore bwe, ubundi yinjira mu gisirikare ahantu hari ibyago byinshi byo kubura ubuzima, dore umwaka atajya yibagirwa na rimwe. Itariki ya mbere Ukwakira 1990 ahangaho uyu mugabo yari yararangije amashuri, ariko ngo kwinjira mu nkotanyi niryo shuri rya nyaryo yaratangiye. Kuko naje gusanga urugamba rwo kubohora u Rwanda ari ryo shuri mu by'ukuri natangiriyemo, ni kugenda kuri babivuga, nibwo natangiye kumenya ubumenyi bufite akamaro nyabwo. Noneho General Major Emmanuel Bayingana we na bagenzi be bagize umutima ukomeye, bakora ibikomeye ndetse rwose ngabo zari za RPI ngo zakoze ibyasaga n'ibidashoboka. Abasirikare barimo uyu General Major Emmanuel Bayingana bagenze amanywa n'ijoro kugira ngo babohore u Rwanda, kwari ukwishyira mu kaga gukomeye ku buryo utabasha kubyumva. Gusa barabikoze, icyari kibari mu ntekerezo no kubohora u Rwanda. Abari bari hanze bagizwe impunzi bagataha, ndetse we n'abari imbere mu gihugu babayeho nabi bakongera kumwenyura. Bahetse imbunda, ntibatinye gupfa cyane ko bizeraga ko n'uwapfa ngo yapfa yishimye, ariko u Rwanda rukabohorwa. Ubwe ntiyemeranya n'abavuga ko inkotanyi zateye u Rwanda, ibyo nawe ngo yabyumvise kuri radio biramutungura. Nubwo arababyise nabi ngo inkotanyi zateye u Rwanda kuri radio, narabyumvise bava kuri radio barayivuze ngo inkotanyi zateye u Rwanda, ntabwo zateye u Rwanda mu by'ukuri. Ikiri cyo ngo nuko inkotanyi zari abanyarwanda batabaye igihugu cyabo. Mwubahwe cyane inkotanyi. General Major Emmanuel Bayingana n'umwe mu basirikare b'u Rwanda bafite amateka adasanzwe mu byerekeye igisirikare n'urugamba ndetse n'imitegurire yarwo muri rusange. Umugabo wize akaminuza nk'umukomando yize mu ishuri rikuru rya gisirikare muri Ghana, ndetse we yiga no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ishuri ritanga amasomo ya gisirikare ku ngabo zirwanira mu kirere riri muri Leta ya Alabama ryitwa Maxwell Air Force Base.
umusanzu we mu kubaka igihugu yarawugaragaje rwose mu mirimo itandukanye yagiye ahabwa nyuma y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane. Uyu yabaye umwe mu bacamanza mu rukiko rukuru rwa gisirikare, ndetse yewe yarabaye umuyobozi w'ishami rishinzwe kugenza ibyaha, aba n'umwarimu mu ishuri rya gisirikare rya Nyakinama. Wari uzi ko si uyu nguyu ari w'ubyara wa mukobwa mwiza w'uburanga buhebuje wegukanye ikamba rya Miss Rwanda muri 2021. Uyu nta wundi yitwa Ingabire Classe. Uretse kuba yararwanye urugamba rwo kubohora u Rwanda, akaba umugaba w'ingabo z'u Rwanda zigwane mu kirere. Niki kintu zikuru uyu General Major Emmanuel Bayingana? Ubundi uyu ni musirikare ki ku rugamba, afite ibihe bigwi, birashoboka ko hari byinshi utazi kuri uyu mugabo. Gusa ntuhangayike kuko urasobanukirwa cyane ko wageze kuri Red Blue JT. Jackson Semahoro niko nitwa, kandi nk'ibisanzwe akazi kanye ni kamwe, no kukubwira iby'amatwi yawe atigeze yumva na rimwe. Ikaze ikaze muri Kigali Epoteke mu muryango w'ikoranabuhanga. iPhone yawe ifite ikibazo mu mikorere yayo, ikirahure cyawe cyaramenetse, ishiramo umuriro vuba, ikunda kwizimya bya hato na hato, yaguye mu mazi nyumira sinzira, ifite ibibazo bijyanye n'ububiko cyangwa iCloud yayo. Ibi byose n'ibindi bibazo bigirwa na za telefone nibyo byatumye mu Rwanda havuka ikigo cy'abahanga mu guhangana nabyo. Gusa muri Kigali Epoteke bo bafite umwihariko wo gukanika izo mu bwoko bwa iPhone zonyine. Ugeze mu mujyi haruguru yo ku musigiti w'imihanda ihurira munsi yo kwa Makuza, ureba mu cyerekezo cyo kuri Beka, uhabona icyapa cyanditseho ngo Only iPhone Repair. Wanabahamagara kuri 0 7 8 21 14. Kigali Epoteke, intangarugero mu gukanika iPhone. Red Blue JD. Uko babwiye nitwa Bayingana Emmanuel, ni Major General mu ngabo z'u Rwanda RDF. Emmanuel Bayingana. Inyandiko z'amateka zigaragaza ko yavukiye mu gihugu cya Uganda. Iki gihugu kiri mu majyaruguru y'u Rwanda, aho ababyeyi be bari barahungiye. Aha rero niho yakuriye mu buzima butoroshye, my friend, ubuzima bw'ubuhunzi butari bworohiye abari bari mu buhunzi icyo gihe. Uyu yageze igihe cyo kwiga, yatangiye amashuri ayiga hangaha muri Uganda, nubwo nabyo bitari byoroshye muri icyo gihe. Kubona ishuri byasabaga kuba ufite icyangombwa cyerekana ko uri umugande wuzuye, ndetse ibi wanabyawe n'abagandi. Emmanuel Bayingana nk'uko abyivugira ngo byanamusabye gushugurika ku ruhande ikarita igaragaza ko ari umunyayuganda ngo abashe kwemererwa kwiga nk'abandi bana bose b'abagandi. Nari mfite kadi nenda nabasha gufungiga ku ruhande kugira ngo mbashe mu university, ndeye ntabwo nari nyifite ako ndangije high school kujya njye mu university no kwerekana ko uri umunyayuganda. Yari inzira itoroshye birumvikana, arangije amashuri yakoze imirimo itandukanye nk'abandi, ariko kandi ubwo rugamba rwo kubohora igihugu rwatangiraga. Nawe yinjiye mu ngabo asanga urundi rubyiruko rw'Abanyarwanda bari bamaramaje bashaka gutera bakabohora u Rwanda, kimwe na Afandi James Kabarebe, Paul Kagame ndetse we n'abandi basirikare b'ibikomerezwa uzi. Emmanuel Bayingana nawe yinjiriye mu gisirikare cya Uganda tuzi ubu ngubu nka UPDF, gusa icyo gihe cyitwaga NRA, National Resistance Army. Uyu yakoze amahugurwa ya gisirikare yinyuguza amakosi byageze mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda amaze gukamirika, cyane ko yari amaze umwaka wose mu gisirikare. Ubwo binasobanuye ko yakinjiye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani n'icyenda. Byose uko byatangiye arabyibuka neza, ku buryo niyo yaba asinziriye inkuru yose y'uko bavuye Uganda kugeza bafashe u Rwanda yayikubwira. Dore uko byagenze. Baraza haza ubutumwa buti rero ubu umunsi wo kugenda ni uyu nguyu. Icyo gihe hari saa kumi n'imwe z'umugoroba, shyira saa kumi n'ebyiri ndabyibuka, turi mu kazi mu barakisi. Acyumva ubu butumwa rero nk'umusirikare ntiyagombaga kugira ubwoba, ariko kandi yarabugize, cyane ko atiyumvishaga inzira mu by'ukuri biri bunyuremo ngo abe yasohoka muri barakisi. Barakisi rero nicyo twakwita ikigo cya gisirikare cyangwa se inkambi ya gisirikare. Ku buryo bwe ubwo burangije gifite kandi iki use barakisi urayisohoka mute nijoro urabishobora ute? Kandi umunsi ajyanye kwishoka gisirikare ashoboye byose. Nibwo nahise menya ko ibintu tu Afande Emmanuel Bayingana yagize umutima ukomeye rwose, akora ibyasaga n'ubwiyahuzi, ubundi apakira imbunda n'amasasu ashoboye byose abyibikaho. Twarabikoze shaka ahantu imbunda, shaka niba amasasu ahagije cyane muzakindege ko n'ibyo amasasu. Ati icyo cyane muzakindege ko n'ibyo amasasu.
yego aranyonyomba bucece ibirenge bitavuga asohoka mu kigo cya gisirikare. Aha rero byarashobokaga cyane rwose ko bari guhita bamurasa iyo bamubona, ariko mu mayeri menshi yahavuye amahoro ubundi asanga abandi bafite ibikoresho bishoboka buri imodoka ku buryo bwagiye gucya bagize ka Gitumba. Emmanuel Bayingana amasahani iminsi arabyibuka byose ka Gitumba crossing aratwahageze mu gitondo na sam mbiri za mgitondo AM in the morning. Nyuma yo kwitunganya bamaze kwitegura bihagije ku munsi wo kwa mbere hari ku itariki ya mbere ukwakira, abasore ba RPA mu masaha ya saa yine z'igitondo barimo Emmanuel Bayingana bahise batangiza igitero ku ngabo za Habyarimana nazo zari ziryamye amajanja hafi y'imbibi bararwana ivumbi riratumuka hari ya za Nyabwishongwezi. Hanyuma nka saa yine zenda kugenda saa tatu n'iminota mikeya ya saa yine nibwo twakora attack kwinjira mu Rwanda. Iminsi yose y'urugamba yari ikomeye ndetse rwose yari mibi, ariko ngo uwarenze kuba mubi ahubwo ukaba mubi cyane n'umunsi wo kwa kabiri kubera iki noneho afande Bayingana nk'indwanyi yari mubi imbere arabyibuka nabyo. Abasirikare ba Habyarimana baza kudutera twakaka attack so turarwana ajya umunsi twagize cyo gupfusha komanda wacu mukuru Mejajeno Gisafred Rwigema yamara byumvise that when he was killed muri ya byari bihe bibi cyane rwose. Afande Rwigema aruhukire mu mahoro. Umusirikare w'urugamba akimara kuraswa akimara kwitaba Imana rwose urugamba rwari rukiri rubisi ibintu byaretse kuba bibi ahubwo biba bibi cyane ku nkotanyi zarushwaga imbaraga bigaragara n'ingabo za FARDC. Twarwaga nawe buri munsi baturusha imbaraga turwana nabi twataye komanda wacu umuyobozi wacu yarapfuye. It was a bad time. Fortunately, kubwa mahirwe rero mbere y'uko kwezi kwa 10 kurangira nibwo umugaba wari umuhanga cyane mu gutegura no kurwana urugamba mu buryo bwose waruzi cyane amayeri by'umwihariko yo kurwana intambara y'ishyamba wigaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaje igitaraganya ku rugamba rubona guhindura isura. Uwo ninde rero? Uwo nta wundi ni Paul Kagame. Uyu abo babanye mu gisirikare uzumva bamuhamagara afande PC. Uyu yaraje yiyoborera urugamba noneho ruhindura isura ruba rwiza kurushaho ariko kandi rurakomera. Ingabo zirimo uyu Emmanuel Bayingana zatatse ka Gitumba bazambuka Byumba yewe batera mu Ruhengeri mu kwezi kwa gatatu mu 1991. Bararwana barahangana bahangana n'ingabo za FARDC zitari zoroshye habe na gato dore ko bari bafite ibikoresho bihambaye ndetse yewe no ku myitozo ntago bari hasi. Bararwanya amanwa n'ijoro kugeza bahagaritse Jenoside mu 1994 maze babohora u Rwanda urugamba rw'amasasu baba bararutsinze. Ni Emmanuel Bayingana ubu mugabo z'u Rwanda RDF ageze ku ipeti rya General Major ndetse rwose yagiye anagirirwa icyizere na nyakubahwa Perezida Kagame umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda aho yamuhaye kuba umunyamabanga uhoraho muri Ministeri y'ingabo avuye kuba umugaba w'ingabo zirwanira mu kirere ukaba umwanya yashizweho ku itariki ebyiri nzeri muri 2019. Mbere yaho rero yari n'umuyobozi mukuru wa Zigama CSS amaze imyaka irenga 30 ari mu gisirikare ndetse yewe n'umwe mu barwanya urugamba rwo kubohora igihugu nk'uko nabikubwiye. Urugamba rwatangiye ku wa mbere ukwakira mu 1994 rukaza kurangira tariki ya 4 Nyakanga mu 1994. Nyuma yaho igihugu kibohorewe rero 94 uyu yabaye mu nzego zitandukanye zirimo kuba yari umwe mu bacamanza mu rukiko rukuru rwa gisirikare ndetse rwose uyu yanabaye umuyobozi w'ishami rishinzwe kugenza ibyaha muri RDF. Abo mwarimu mu ishuri rya gisirikare rya Nyakinama abo muyobozi ushinzwe igenamigambi ku cyicaro gikuru cya RDF ndetse yewe ubwo yajyaga muri Sudani yabaye umuyobozi wa komisiyo ya UNAMID aho yarashinzwe guhuza impande zari zishyamiranye muri ubu butumwa bw'amahoro. Afande Emmanuel Bayingana yakoze kandi aracyakora indi mirimo myinshi kandi itandukanye inakomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu yize mu ishuri rikuru rya gisirikare muri Ghana Armed Force Command and Staff College. Iri rikabishuri riri Accra muri Ghana ndetse kandi uyu mugabo uko mureba yize no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ishuri ritanga amasomo ya gisirikare ku ngabo zirwanira mu kirere Air War College. Ni ishuri riri muri Leta ya Alabama ryitwa Maxwell Air Force Base. General Major Emmanuel Bayingana rero uyu musirikare benshi bemeza ko yicisha bugufi
ariko kandi akamenya kuganira. Yahuye n'urubyiruko arisanzura akarusangiza amateka, ariko kandi akanarusigira amasomo y'ubutwari no gukunda igihugu. Kuri we rero nguryo bwiza bwo kumenya u Rwanda ngo nokururwanira. Mu kwezi kwa kane muri 2021 rero iki gihe yari n'umugaba mukuru w'ingabo zirwanira mu kirere General Major Emmanuel Bayingana yavuze ko uburyo bwiza bwo kwigisha bakiri bato ubunyarwanda nyabwo ngarukubanza kubatoza kurwanda igihugu cyabo bakoresheje intwaro zose zishoboka. General Major Emmanuel Bayingana wigeze kuba Vice President wa Komisiyo y'Igihugu y'Itorero, iki gihe yavuze ko amasomo atangwa mu itorero ngafite umumaro ukomeye cyane kuko abaryitabira ngo bigishwa impamvu bagomba kurwanda igihugu cyabo. Mu kiganiro cyatambutse kuri RBA cyari gifite insanganyamatsiko igira iti tuzirikane aho twavuye naho tugana. General Major Emmanuel Bayingana yavuze ko ubunyarwanda butigishwa mu ishuri ahubwo ngo buba mu mutima w'umuntu. General Major Emmanuel Bayingana yasobanuye ko nk'umuntu wavukiye ndetse wakanakurira mu buhungiro atarazi igihugu cye, ariko kandi yamenye ubwenge bamubwira u Rwanda ku buryo mu gihe yinjiye mu rugamba rwo kururwanira yahise arumenya bya nyabyo. Ati uburyo bwiza bwo kugira ngo umenye u Rwanda ugomba kururwanira, wakoresha amasasu, wakoresha uburyo bwo kugira ngo uruteze imbere, uruvugire mu Rwanda no hanze. Iyo ugiye muri urwo rugamba rwo kururwanira u Rwanda uhita urumenya uwo mwanya. Uyu mugabo kandi kenshi yakunze kumvikana avuga ko inkotanyi arizo zongeye gutuma u Rwanda rugira ijambo mu mahanga. Ndetse mu kwezi kwa karindwi kwa 2022 General Major Emmanuel Bayingana ibyo yabigaragarije urubyiruko rwari ruturutse mu bihugu 13 arubwira ko ibyasaga n'ibidashoboka byakuzwe n'inkotanyi ngo byatumye u Rwanda rugongera kugira ijambo rikomeye mu mahanga. Uru rubyiruko rero rwari rufite morali n'ibyishimo byinshi bigaragara ku maso byagaragazaga inyota nyinshi rwari rufitiye inkuru y'urugamba rwo guhagarika genocide no kubohora u Rwanda muri rusange. Bashakaga kumva ibyo amatwi y'abatigize yumva na rimwe, bashakaga kumva ijuru ribaruwa riraye. Umwe mu barurwanye rero General Major Emmanuel Bayingana nk'uwariraye yagaragarije uru rubyiruko ko bitari byoroshye habe na busa, gusa agaragaza ko imbaraga zishingiye ku buyobozi bwiza bureba kure bukunze igihugu ndetse we n'izindi ndagagaciro zaranze inkotanyi ngari byo byatumye ibyari bigoye bihita bishoboka kandi bitagoranye. Yewe General Bayingana Emmanuel ndahiriye Rwanda ku mugaragaro, ndahiriye Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga n'andi mategeko, ko nzubahiriza itegeko nshinga. Nakubwiye ko General Major Emmanuel Bayingana tariki ya kabiri ukwezi kwa 10 muri 2019 aribwo yahawe kuba umugabo mukuru w'ingabo z'u Rwanda zirwanira mu kirere Rwanda Air Force. Uru ni urwego rudasanzwe kandi rwubashywe cyane mu ngabo z'u Rwanda. Uyu mugabo nk'inararibonye mu gisirikare by'umwihariko kirwanira mu kirere, dore ko ari nabyo yize yahawe inshingano, gusa birashoboka ko atari byinshi nawe wabuzi kuri izi ngabo z'u Rwanda zirwanira mu kirere. Dore ibyo tuzi noneho. Ubundi byose bihera ku iteka rya perezida nimero 33-01 ryo kwa gatatu ukwezi kwa 9/2012 rigena imiterere n'inshingano zihariye bya buri cyiciro kigize ingabo z'u Rwanda. Ingingo ya kabiri yaryo rero ivuga ko izi ngabo zibumbiye mu byiciro bitatu. Hari ingabo zirwanira ku butaka Rwanda Land Force, hari izo mu kirere Rwanda Air Force, ndetse we hari n'inkeragutabara National Reserve Force. Muri iri teka rero niho dusanga ko ingabo zirwanira mu kirere zikora akazi ka gisirikare mu buryo buhoraho, mu gihe inkeragutabara ari cyo cyiciro cy'ingabo zidakora akazi mu buryo buhoraho, ariko kandi ngo zishobora kwitabazwa igihe cyose bibaye ngombwa. Noneho reka turebe inshingano z'ingabo z'u Rwanda zirwanira mu kirere Rwanda Air Force. Ibyo bigaragara mu mutwe wa gatatu w'iri teka ku ngingo ya karindwi igaragaza imiterere y'ingabo zirwanira mu kirere n'ubuyobozi bwazo. Ingabo zirwanira mu kirere zigizwe n'imitwe y'indege ziguruka, umutwe ushinzwe ubusugire bw'ikirere n'amashuri y'ingabo zirwanira mu kirere. Izi ngabo zigomba kugira abasirikare bahora biteguye intambara rwose, bahora bambariye urugamba, bafite ubumenyi bunyuranye kugira ngo n'ubundi bahorane ubushobozi bwo guhora ku isonga mu gukumira ibitero cyangwa se kubigaba mu buryo buhamye bikorewe mu kirere. Amapeti y'ingabo zirwanira mu kirere mu Rwanda nta kinini urebye atandukaniraho n'andi muri rusange, keretse ko ibirango byayo biba biduze ku gatambaro k'ubururu ndetse we n'akarango k'inuma iguruka kaza kuri ba warrant officer. Aba rero bakaba bakoresha ibikoresho bihambaye
ndetse iwe bikomeye bituma akazi kabo ko gucunga umutekano mu kirere kagerwaho. Dushingiye ku makuru aturuka ku mbuga z'igisirikare za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya ndetse iwe na Misiri muri Afrika, dusanga ingabo zo mu kirere zigira ibikoresho hafi ya byose bikenerwa mu gisirikare, zikagira umwihariko wo kugira indege z'intambara zo mu bwoko butandukanye, zaba za kajugujugu, indege zitwarwa n'abapilote zinyaruka cyane zizwi nka fighters, inini zitwara abasirikare ndetse n'utudege dutoya twoherezwa kuri za misozi zihariye twatundi tutagira abapilote twitwa drone. Hakiyongeraho kandi intwaro nini ndetse we n'intoya, ibisasu biremereye n'ibitoya, ibiturika, imitaka, ibizwi nka parachutes ndetse we n'ibindi. Kugira ngo rero igisirikare cy'u Rwanda cyo mu kirere gikomere, bisaba gukorera hasi ndetse we no mu mazi cyangwa gukorana n'ibindi bisirikare. Nk'igihe bibaye ngombwa ko gihanura indege y'umwanzi kiturutse hasi, ni ngombwa ko cyaba gifite imodoka y'intambara cyangwa se imbunda nini iri hasi ku butaka izifasha n'ubundi guhanura iyo ndege iri mu kirere. Ni kimwe rero no mu mazi, aho bibaye ngombwa ko rero igipimo cyiza cyangwa se target kiboneka ushaka kurasa ari mu mazi, biba ngombwa ko rero akenera ibikoresho bimufasha kwinjira mu mazi nk'ibimufasha guhumekeramo ndetse n'ibindi. Imikoranire hagati y'ingabo kandi si mu Rwanda igaragara gusa, kuko igaragara no mu bihugu byateye imbere mu bya gisirikare, aho biba ngombwa ko amato manini ariyo n'ubundi atwara indege z'intambara zikoherezwaho zishinga ibirindiro mbere yo kujya ku rugamba. No mu gihe cy'imyitozo rero ibi bikoresho byose birakenerwa. Uretse rero iterambere ritandukanye ibihugu, ingabo zo mu kirere zifite imiterere isa ndetse zo zifite n'ibikoresho byinshi zihuje. Igisirikare cy'u Rwanda kirwanira mu kirere ntawe gitandukaniye n'icy'Uburusiya, icya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se wina n'icya Misiri. Ibi nakubwiye haruguru rero biri mu byo ingabo z'u Rwanda zo mu kirere zifite, cyane cyane nk'akajugujugu, imitaka ndetse we n'imodoka nk'uko bigaragara ku rubuga rwa RDF. Ngayo nguko nibyo twavuga, wumvise byinshi rwose kuri Generali Majoro Emmanuel Bayingana, umusirikare udasanzwe mu ngabo z'u Rwanda RDF, warwanye ahereye mu gisirikare cya Uganda kikitwa National Resistance Army, akinjira mu rugamba rwo kubohora u Rwanda mu myaka y'1990. Nubu akaba akiri mu gisirikare, ibintu bimugira umusirikare wubashywe cyane, dore ko amazemo imyaka irenga 30. Wanaboneye kumva byinshi ku ngabo z'u Rwanda zirwanira mu kirere, urwego Generali Majoro Emmanuel Bayingana yigeze no kuyobora. Ni nuko nsoje, mwakoze cyane mwe mukundi ibiganiro byacu, twitwa Red Blue JD, naho ubundi nge nitwa Jackson Semahoro, ibihe byiza nibyo mbifuriza. Red Blue JD.